Ngo hari indwara nyinshi cyane z'ubwoko bwinshi ngo mutambonye. Satani arafuha, abona ntabwo mfashwe n'ubundi, igitaramo ndagikomeza. Agerageza ibintu byose, abona biranze, ancunga ku munsi wo kuwa kabiri. Mvuye mu iteraniro Kamapendo, ngiye gutarama ahandi mu gitaramo nka saa 6 za nijoro, aneza inyota ikomeye cyane. Ngira inyota nyinshi cyane nijoro. Ntabwo nari ndashima Imana, hashize igihe kinini cyane. Buriya nubwo turirimba, gushima Imana biratugora. Mutazajya mubona gutya, gushima Imana birakomera. Maze nk'amezi 2 nabuze ukuntu nshima. Nagize aho nka saa 6 za nijoro, ngira attaque y'amazi, nshaka amazi ndayabura, bashakira amaguru y'amazi ndayabura. Njya inyuma nkariya kugira ngo ndebe ko mbona nk'amazi, mbona icupa rifunze ry'amazi, mbagira ngo ni amazi asa neza. Nk'umuntu wari ufite attaque, ndafata, umutima wahise umbwira ati "Numire." Ngishyira ku munwa, nahise nca umunwa n'ururimi direct, byihuta direct. Umunwa urashanyagurika, ururimi rurashanyagurika. Ntabwo abantu benshi cyane bambonye ko nahise ntega moto njya kwa muganga. Ntashye ntabwo nongeye kuva mu rugo, namaze iminsi nava mu rugo. Umuntu urashwanyuka n'ururimi rurashwanyuka byose. Nanyweye acide. Ndashima Imana cyane ko nanyweye acide. Satani we yari ashaka ko nyinywa nkayimira nkapfa, ariko ntibyakunda ko nyinywa. Kandi ndashima Imana ko ndi muzima, kandi ndashima Imana ko nagize iminwa mizima, mfite iminwa isa neza. Icyo gihe yari isa nabi pe. Nagiye gutega umumotari wa mbere, tuvugana amafaranga, abonye ku nsa ahita ambwira ati "Ufite umugenzi," kuko nasaga nabi, iminwa yari isa nabi cyane, yari yashanyaguritse n'ururimi. Ndashima Imana ko nongeye kugira isura nzima, nkongera nkasa neza. Imana ishimwe, amen. Ndongera gushima Imana. Ntabwo nabishima Imana. Nagiye gukora ikizamini cya provisoire mfite stress nyinshi, Manu warabizi, ku buryo numvaga ko ndi butsindwe, njyayo ndi kwite nyine kuri ibyo ngibyo. Ariko ndashima Imana ko byagenze neza, mbona nkaba gutegura gukora permis kuwa gatatu, kandi ndizera nawe ko nzayibona. Ndashima Imana ko ikindinze ndi muzima. Njye kuba ndi muzima nonaha ntabwo mbifata nk'ibintu bisanzwe. Mpita nibaza nkavuga ati hari impamvu nkiriho, hari abandi bapfuye bandusha ubwiza n'amafaranga n'igihagararo. Ibyo dukora byose, hari abantu bafite ibintu birenze bibisumba. Kuba njye ngiriho si ubuntu bwanjye, si nuko nkomeye cyane, ahubwo shima Imana ko yangize muzima kandi niyemere ko ngira ubusembwa. Ninya ubusembwa, kugira ngo ngire ubusembwa napfa buriya. Ndashima Imana ko ndi muzima, mfite umunwa muzima n'ururimi ruzima. Byabaye nk'igitangaza, mu cyumweru kimwe nari ndi muzima, ibintu byose byarasubiye ku murongo. Imana ishimwe cyane. Gushima Imana narondogoye, mwe nimutinde mugere vuba, sibyo da? Amena. Nanjye ndashima Imana, twika nihute. Nshimye Imana ko mu minsi ishize Satani yaranyibye, nari ndwaye bikomeye, banyohereje no ku bitaro ko nca mu cyuma. Abaganga banyishe barambwira ati, bampa imiti, bambwira ati "Genda ugerageze kuri iyi miti." Ndavuga ati nubwo nagiye kwa muganga, ariko ndabizi ko mu ijuru hari Imana, nizeye ko nzakira. Maze iminsi mu burwayi bukomeye, maze iminsi mbabara, ariko ndashima Imana ko uyu munsi naje mu iteraniro ryayo ndi amahoro, kandi mfite ibyiringiro ko nakize. Amena. Nafashwe n'uburwayi, mfatwa mara ibyumweru 3 ntarya, kandi ngenda nkirwa nta kintu kize mu nda. Ubwa mbere nabanjije kumva nashaka kunywa amazi, ubukurikiyeho nkajya nywa gusa, ubukurikiyeho nabyo biragenda burundu. Nkajya mpera mu gitondo nkarinda ngira nimugoroba nta kintu nshaka, nta nzara mfite, nkangira nkaryama, mu gitondo nkabyuka numva nta kintu nshaka. Gusa nyine nageragezaga nkafata nk'akabuto ngashyira mu nda, ariko nta kintu mva nshaka mu buzima bwanjye nshaka kurya. Bijya gutangira natangiye guhumurirwa, nkumva nshaka inyama zo mu nda cyane. Ndangije ndavuga ati mu izina rya Yesu, aba ni abadayimoni wa Satani we, ntabwo inyama zo mu nda nzirya. Amena. Noneho ubwo burwayi bukomeza kuriraho, mara ibyumweru 3. Bigeze aho nkajya numva ndimo kugenda nyonga nyonga nyonga, numva nshiramo, ariko nkomeza gusenga Imana, nkamagana n'abakozi Imana avuga ati munsengere. Abantu bansengeye, Imana ibaha umugisha. Noneho ngeze kwa muganga bansuzumye, bakambwira ati reka reka, banza ujye kurya. Ati nta rwose, ntabwo urya. Ati genda ubanze urye. Nagenda ngashakisha ikintu cyo kurya nkakibura. Barambwira umunsi wa mbere ati taha. Ndataha. Ubukurikiyeho nsubira kwa muganga, noneho bansuzumye bamburamo indwara n'imwe. Kandi ngewe mfite isereri, mfite naranashyaga mu mutwe, nkashya mu gatuza, nkashya hano inyuma mu mugongo no mu bitugu, nkashya hano mu irugu, nkumva umuriro niwo uri kuntwika. Nkomeza gusenga, noneho naba mpagaze nkajya kumva nkumva ni nk'igitonyanga kinyikubiseho, nkumva akantu gatoya k'akazeru kari kuntwika, nkumva ndi gushya. Nkomeza gusenga, ariko Imana yo mu ijuru ndayishima ko yambohoye, ubu ndimo kurya. Noneho ejo. Naravuze ngo ndajya mu masengesho, ndangije ubwo appétit yaragarutse, ariko Satana neza inzoka yo kudiyara. Noneho neza numva neza neza, numva na bya bindi byose ndabihuzwe, ariko nkomeza gusenga Imana, diarrhée irahagarara. Nshimye Imana rero ko nageze hano. Nijoro nahuye n'ikibazo, nasenze, maje gusenga mbura umwuka, numva umwuka wanjye uri guhera, numva birankomereye, numva ngeze kure. Nazamuraga akaboko gutya nkumva ntibikunda, ariko nkomeza gusenga Imana. Ndavuga ngo: "Mana, ntabwo nshaka gutaha, kubera yuko hari imirimo myinshi, hari ibintu nkeneye gukora, hari amasezerano wasezeranije, ntabwo ayo masezerano ararangira, ntabwo ndayabona." Ndasenga, nirukana Satani, ariko kubw'imbaraga z'Imana numva umwuka wongeye kungarukamo. Byari kuba byarangiye, ariko ndashima Imana yuko ndi amahoro. Imana yacu ni ishimwe. Ikindi kintu nshimiye Imana, ndashima Imana ko kindindiye umuryango. Ntabwo biba byoroshye, ariko twese turi bazima. Nshimye Imana ko umuturanyi wanjye yafashwe n'uburwayi, yaramaze igihe arwaye, ariko yararwaye noneho araremba. Ubwo ambulance yazaga kumufata hano hakurya, njye nabonaga ko yapfuye, byarangiye. Ndavuga ngo: "Mana, nzi ko ufite amaboko, nzi ko ushoboye byose. Uyu muntu nakira akagaruka mu rugo, ni ukuri nzahagara imbere y'itorero ryawe nshime ko yagarutse." Amena, Imana ishimwe. Umuturanyi wanjye yaragarutse, yarorohewe, ariko nizeye imirimo y'Imana ko umuturanyi wanjye azakira. Imana ihabwa icyubahiro. Ikindi kintu nshimiye Imana, nshimye Imana ko ikindindiye ababyeyi, kandi Imana ishimwe ko yampaye icyerekezo cy'imisengere. Ntabwo nareka gushima icyo kintu, kuko Imana yampaye ahantu nkorera umurimo. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Mumpere Imana icyubahiro iminsi Amashimwe n'ayawe ibihe bidashira ho, Yesu we. Amashimwe n'ayawe ibihe bidashira, oh Yesu we. Tugushimiye ibyatubayeho, tukuragije n'ibiri imbere ho, Yesu we. Haleluya, haleluya! Mpagaze hano nshima Imana. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko yangiriye neza. Ndashima Imana ko ntari nzi mu rusengero uko hameze. Ni ukuri aka kanya kuba mpagaze hano n'ishime ry'Imana. Nari wa muntu unywa inzoga nyinshi cyane, nari wa muntu uhura n'abantu batandukanye, nari wa muntu urara mu kabari nkataha mu gitondo. Ni ukuri naravugaga ngo: "Mana, ndashaka gukizwa, ndashaka umpe umutware mwiza, ndashaka uba umuntu unyitaho, ankure mu buzima bubi, nimubona nzagukorera." Ni ukuri maze igihe nshaka gushima ariko bikanga. Ntabwo nateguye ishimwe, ariko ndabyizeye ko ishimwe nzarizana. Ndashima Imana rero ko yampaye umugabo unkunda. Ndashima Imana ko yampaye umugabo unyitaho. Ni ukuri n'abanaga n'abakobwa barambwira ngo: "Ugiye gushaka udutaye muri ghetto, ntabwo ari byiza." Baranyanga, bancikaho, ariko ndashima Imana ko inshuti mbi yagiye izinkuraho. Najyaga ndwara mu kiziba cy'inda, nkaribwa n'umugongo, nkaribwa cyane, najya kwa muganga nkatanga ibizami bakabura indwara. Ni ukuri ndashima Pasiteri Steven wambaye hafi. Naramuhamagaraga akansengera, nkamubwira nti: "Ndarwaye, meze nabi." Akambwira ati: "Umukirisitu arasenga kandi aba ari kumwe n'Imana." Ni ukuri ntabwo nzi gusenga, ariko mu masengesho nasenze Imana yaranyumvishe. Ndashima Imana ubu ko ntakiribwa. Ndashima Imana ko yampaye umuti wayo. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko yangiriye neza. Ni ukuri ndashima Imana yampaye imbaraga zo kubatizwa mu mazi menshi, nabaye umuntu mushyashya. Ni ukuri Uwiteka ndagushimye, uri Imana yo mu ijuru. Mumpere Imana icyubahiro n'amashyi menshi cyane. Mukomere Imana amashyi menshi cyane, yamugiriye neza. Ni ukuri Imana hari ahantu henshi yamukuye, kandi twese niho twagiye tuva. Imana ikomeze imuhe umugisha.